Reka tubifurize ibihe byiza cyane mwese mukurikiye Bingwa News TV igitondo kiza kuri mwe aho muri hirya no hino abadukurikiye ku masaha ya mu gitondo abadukurikiye ku mugoroba namwe twizere ko umunsi wanyu wagenze neza murasuzwa rero nanjye Boni Buranga ngende Patrick Maisha Maisha igitondo kiza twaramutse neza nta kibazo Okay, na mahoro rero nubwo ikirere gikomeje kumera nabi ubukonje ni bwinshi. Yeah. Ariko tugomba gukora mu bihe byose. Abwiba imvura yagwaga. Bikagira inzira koko manzi iki cyumweru cyose kirangiye iguyemo rimwari cyangwa ni rimwe cyangwa kabiri. Ariko imvura iguye byaba ari sawa. Byaba ari sawa cyane. Deka dutangire na makuru yacu. Icyo usabwa ni ugukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi Boni reka duhere umujyi wa Goma mu mujyi wa Goma noneho byashize kera ibitangazamakuru bitangaza ibintu bitandukanye aho bavuze yuko bariya bashyinguye ku munsi w'ejo batigeze urabona ibitangazamakuru byagiye bitangaza ko aba bantu batishwe n'amasasu abo bashyinguye ku munsi w'ejo ngo bagera kuri 200 ntabwo bagize batya babatwerera umutwe mu 23 ariko muri bwa buryo bwo kuba ngo ni bari genocide ariko uko bimeze nagiye numva ku bitangazamakuru by'Igoma yego amaradiyo n'amateleviziyo bavuga yuko ngo bishwe n'indwara abandi bicwa n'inzara abenshi ni impunzi no kuvuga ngo ni teknika ryari ryibereye hariya ni ubutumwa wenda leta yashakaga gutambutsa ariko bwo guhuma amaso abaturage kugira ngo babereke ko bifatanyije nabo ko impfu z'abantu zihangayikishije ubuyobozi ko ibibazo biri kuba byose bikwiye kwegekwa kuri 2023 ariko ukuri kwagiye kujya hanze ikindi ni igikorwa kimwe gito cyane kitagira n'icyo gisobanura kuko gita gitwikirwa n'izindi mpfu z'abandi benshi bakomeje gupfira mu bice leta ifite leta ikomeje imirwano n'ubundi ikomeje gutuma izo mpfu z'abantu ziyongera kandi yagakwiriye kuganira rero muri make twavuga ko kiriya gikorwa bakoze cyasebeje leta mu gihe yari izi ko kiri bubakorere propaganda yo kugira ngo urumva nubwo cyane avuzwe cyane bitewe n'ibyabereye muri prison ya Makara ikinchasa ahaguye abantu barenga 350 mu bitero byatewe mu bari muri gereza urumva rero abantu 350 bapfuye surprise iyo surprise rero iyo surprise mu byukuri ntabwo iki gikorwa cyangwa cyagombaga kuvugwa cyane hari ibyabereye muri prison ya Makara buriya imfungwa mbona ibihugu byinshi byita ku mfungwa kuko imfungwa irebwa na leta imfungwa igaburirwa na leta imfungwa igomba kuba protege par leta igomba kuvurwa na leta ariko mu byukuri ikintu cyaraye kibereye ikintu cyabereye muri prison ya Makara reka turaza kubigarukaho cyane ko leta yo itanemera iyo mibare ifite amatangazo yashyize hanze ibyo yemera ariko n'ubundi nabyo birababaje cyane turacyari mu mujyi wa Goma rero ni umuhango wo gushyingura
aba nyakwigendera bishwe n'inzara bakicwa n'indwara mu nkambi zitandukanye ari akanyarucinya zamsam akaza yo ku kimashini akazi ya mugunga akazi ya rusayo abo bose nabagiye bapfira hariya so ikintu kiriho niki nuko aba bantu mu gushyingurwa kwabo nabwo havutse imvururu izi mvururu zatewe na nabayobozi ngo abaministeri bari baje muri icyo gikorwa bakahava ngo bashyinguye abantu batanu gusa bacira umwami General Major Peter cira umwami n'abandi bahise bakwepa baragenda ibintu byababaje abaturage cyane ku buryo barimo baravuga bate nta buyobozi dufite bamwe bavuze bati nta buyobozi dufite rwose aba bantu kuba bigendeye ni cyerekana ko baba batanabyitayeho baba bameze nk'abaje kwiyerekana ibi rero nta nicyo bikemura ku mutekano mu cyusanzwe hari sibyo nta kintu kimwe bihindura ku mutekano mu cyusanzwe hari muri Goma abicwa barakomeza kwicwa abibwa barakomeza kwibwa akavuyo mu mitegekere mu nzego za leta no mu za gisirikare abaturage byose bikomeje kuba bibi arakantu basohoye ariko ubonaka ko akarimo makuru baravuga ngo EDAEL ntabwo ama hôpital yose ya Goma yakwakira imirambo 200 ngo babone aho bayibika aho kantu akabonye akabonye uragafite aya nakabonya hano navuga ku capacité d'accueil des morgues de la ville de Goma ubushobozi bwa za morgues zo mu mujyi wa Goma urumva hôpital général de Goma 32 tiroirs nuvuga ngo ibitaro bikuru bya Goma bifite ahantu hakwakirwa abantu 32 imirambo 32 bakayibika muri congélateur urumva hôpital général de Virunga ifite 4 tiroirs urumva ko bibabaje sahubwo buretse wumve ko biteye na gahinda iyo hôpital ya Bethesda ndosho ifite 16 tiroirs tiroirs 16 zo gushyiramo imirambo hôpital militaire Katindo ni 16 tiroirs nasa ho bafite nye koko ngo bapfushije abantu benshi byagenda gute no kujya gutira yuko mi hôpital ya gisirikari ya Katindo ibitaro 16 none akaza ibitaro hôpital général de Keshero Keshero 16 iyo hôpital charité maternelle ifite enye tiroir enye hôpital hi Africa Hira Afrika ifite 8 zose hamwe ni 96 abantu bashizemo kuva mu kwezi kwa gatanu tiriwari imwe kwitajyamo abantu ubwo no kuvuga ngo nta wundi muntu wa icya mbere ntibakwiramo icya kabiri nta wundi muntu wabupfa ngo abone aho ajya muri ayo mezi yose none bo bari kwibaza ngo les autres corps étaient où pour apparaître très tôt le matin jusqu'à à 263. Où est-ce qui se passe chez nous? Maganabiri, 63. Tubonye yuko zakirano na Suisse. Abandi bari. Icyo bibaza. Nibiki biri kugenda kiwacu nibiki koko biri hano iwacu. Narabivuze nti uko leta ya Kongo itinzi intambara ari na kwirwana kwikuzo ryayo ni kwirushaho guseba amanywa na nijoro buri move yose ikoze bahita bayibonamo defo umvise wa mama ni mugoro avuga ati leta y'ibisambo bariba amafaranga intambara bari kuyicuruza yabaye urucuruzo yabaye ubucuruzi urumva ibyo bavuga ni ukuri utagira ngo iki kintu kandi kirimo kirambika ubusa leta ya Kongo mu by'ukuri kitari gikwiye uretse ko njye nabonye abayobozi babo ntacyo bibabwiye bari abayobozi
mu gihe cyose bakiri ku buyobozi ntawe wari wabaza kubakura ku ntebe ku ngufu ubundi hariya uzi ikintu cyahindura ibintu muri Kongo keretse waza kubakura ku ngufu ku ntebe bariho naho ubundi niba umuntu akora ikosa akaba ari safe atuje nta uri bumukure mu nshingano nta uri bumubaza inshingano cyangwa se abakore akaba akorera mu murongo w'abanyamakosa bamukuriye bari hejuru kuva ku rwego rw'igihugu aho ngaho nta remoro nta kwicuza nta guhinduka nta kintu kuvuga ngo umuntu uyemeje gukora muri iyo systeme abari umwe n'abamuyoboye bose abafatanyije kuyobora nabi no koreka imbaga no kuvuga ngo rero mu gihe ataraza umuntu uko makumbehe yabo ntabwo byahinduka kubera ko umuturage asa naho atakigira ijambo bafite ubushobozi bafite amafaranga baracuruza amabuye y'agaciro y'igihugu bakabona intwaro bakabona ibibarinda ibibaproteja cyangwa se bakarindwa n'abandi bantu bakomeye babafite mu nyungu hariya urumva rero hariya ni loi de jungle hahandi akaruta kandi kakamira cyangwa se itegeko ryo mu ishyamba aho umunyembaraga agukoresha icyo ashaka cyose urumva ntabwo byoroshye kuko ibyabereye hariya mu mujyi wa Goma ku munsi w'ejo biranumvikana kuri buri wese ushobora kumva akababaro kabari abaturage bavuga bati intambara n'ubucuruzi baranga ko dutango tuve mu nkambi tukazigwamo inzarika twica uburwayi bukatwica barangiza bagafata ya mirambo bakajya kwicuruza ikindi kibabaje twongeye kubona mu byukuri abana barimo gushyingura n'abagore ibintu nibwo bwa mbere nabibona ku isi ya Rurema umwana n'umugore ikintu bita gushyingura rwose urumva ha ibibera hariya nakaga hari bimwe na bimwe umuntu abura uko avuga ariko nyine umuntu agomba kubivuga akagerageza uko byamera kose kugira ngo ukuri kugaragare gusa ni igikorwa kitabaye cyiza habe namba kitanagize n'icyo gikora uretse ahubwo gukora abantu mu mutwe gukora abaturage mu mutwe gukora abaturage mu mutwe reka twinjire nanone mutekano mutekano mu mujyi wa Goma hari amasasu menshi nanone amasasu menshi noneho n'imbunda ziremereye imbunda ziremereye ziri seriye ku buryo abantu baraye izamugunga hose bafite ikibazo gikomeye abantu baribaza umutekano uzaboneka mu mujyi wa Goma ryari ahantu bita mu Rwasama ukakomeza zamugunga bamwe bararasa abandi bakabikiriza abandi barasa abandi bakabikiriza urabona yuko ibintu ntabwo bimeze neza mu by'ukuri hari n'ihungabana wajya ngo riri mu basirikare aho umwe yumva isasu n'undi akarikura cyane cyangwa se n'ugu simbizi sinzi ukuntu umuntu yabivuga gusa umuturage wo muri Goma asa naho ari ku murongo w'urugamba ahantu hatangiye kuvugira imbunda zikomeye ziremereye ikibazo abantu barayi badasinziriye nabonaga abantu bari muri Goma bamamagara saba saba nibwo byatangiye amasasa aravuga arimo na za mashini gani saa cyenda yarakivuga yatangiye gutuza nka saa cyenda hafi na 40 abantu bakibaza bati ese mu by'ukuri Kongo ifite uruganda rukora amasasu si umutungo w'igihugu si warahagendeye amabuye y'agaciro yakagurishijwe hakagurwa ibifitiye igihugu akamaro hakubakwa ibikorwa remezo arashorwa mu ntambara zigaruka zikica umuturage urumva icyo kibazo amabuye y'agaciro yakubatse igihugu yego aratangwa ngo haboneke intwaro zigaruka zikica umuturage
ibaza agahinda umuturage bahafite afite ko kuba ari kwicwa n'ibyagakwiye kumurengera ari ku butaka bukize bwitwa ko bukize budafite ikintu na kimwe bubuze bikagaruka bishyira ubuzima bwe mu kaga ikibazo ikibazo aya masasu rero kugeza amagingo yanga ntabwo aramenyekana impamvu yayo ariko nubundi mu mujyi wa Goma ni bisanzwe nejo bundi yarari nejo yararize nijoro nejo bundi nabukeye bwaho gutyo gutyo bikaba bimaze kuba ikibazo gikomeye umutekano wo ni yanga nubwo byinshi bavuga bati iyi ntambara intambara yamaze kugaragara ariko ari urucuruzo reka tuve mu mujyi wa Goma nubundi ejo abana nago batangiye amashuri uyu munsi mu gitondo batangiye no kuvuga ngo tureka tujye muri karehe yego abarimu banze kujya kwigisha babwiye abana ko bataha kubera bya bibazo by'imishahara udahembwa leta ni iki muri iki kibazo dufite ntabwo tuzajya kwigisha abana ntabwo bishoboka nari ndi kubona abarimu bo mu bice bitandukanye muri Kivu y'Amajyaruguru basaba ngo umushahara byibura wa amadolari 500 ngo nabarimu bigisha muri secondaire sinzi niba leta izabyemera cyangwa se izabishyira mu bikorwa ariko urumva abantu bararakaye barababayire ubuzima bumeze nabi kandi nutwo duke ntibatubonera n'igihe nutwo duke ntabwo batubonera igihe ni ikibazo ni ikibazo reka twamamaze gana Lomi Motors and Transport aho tugufitiye imodoka zikodeshwa tubakodesha imodoka z'amoko atandukanye harimo amoko ya Toyota harimo Toyota Vewiti Toyota Texer Toyota Van Toyota Coaster ndetse n'amapickup cyangwa se zimwe zimenyerewe ku izina rya Vigo tukagira ubwoko bwa Hyundai aho dufite Hyundai Tucson nanone tukagira imodoka za Safari Cars ni za modoka zitembereza bamukera rugendo hirya no hino izi modoka rero zitembereza mu cyarugendo muri parike ya Nyungwe, parike ya Kagera, parike y'Ibirunga, Mukura na Gishwati ndetse n'ahandi hantu nyaburanga. Tugira imodoka zivana abagenzi ku kibuga cy'indege cya Kanombe zikanabasubizayo dukora amasaha 24 ku yandi. Nanone tubafitiye urugendo rwo gusura parike ya Nyungwe tariki 21 z'ukwezi kwa 9/2024 muzaze mwiyandikishe muri benshi dore ko igiciro ari amafaranga make nta gihendo kirimo dufite za apartema hirya no hino mu gihugu mu turere twose 30 apartema wakwifuza rwose tuba turi tayari kuba twayikugezaho nanone ushobora kudusura ku rubuga rwacu ni www.lomemotours.com dukorera mu mujyi wa Kigali rwagati hariya kuri Sainte Famille mu nyubako z'abihayimana za Sainte Famille hari za ofisi niho mwadusanga ikindi ukeneye kutwandikira watwandikira kuri email info@lomemotours.com telefone ni 0788 32 54 49. Waba uri hanze y'igihugu kongera akamenyetso ko guteranya 250. Nanone gana Prime Herbal Clinic ni ivuriro rikoresha imiti y'ibimera by'umwimerere ni ukuvuga ngo iyi miti ikorerwa ku mugabane wa Aziya mu bihugu by'Ubuhinde Ubushinwa Malaysia ndetse na Philippine imiti ivura indwara zitandukanye harimo diabete muvuduko w'amaraso harimo babandi batagishobora gukora amabanga bashakanye harimo za indwara ya prostate harimo imitsi amagufa n'indi aho waba uri hose ku isi imiti tuyikugezaho dukoresheje DHR ndetse na ni posta dukorera mu mujyi wa Kigali ku isoko rya Kimironko inyuma yaryo ku muhanda ujya ku ishuri rya Kigali Paris School hari restaurant yitwa Vision Restaurant iyo wambutse iyo restaurant ku muhanda hari wambutse hakurya ubona etage hari naho ngaho dukorera mu mujyi wa Rubavu ni ku muhanda w'amadepo ku muhanda ujya kuri Petite Barriere
kuri arete ihari imwe no kuvuga ngo muri uwo muhanda arimo arete imwe ureba hakurya mu muhanda ukabona etage ihari iriho farumasi ejuri yo farumasi niyo dukorera hari ibyapa bya Prime Habo Clinic ukeneye ibindi bisobanuro wahamagara kuri 0788905076 urumva rero abarimu arakantu gatangaje nabonye hari ishuri nabonye ngo ryatangiye guha abana courage kuko ku munsi wejo habuze abana ntabwo bitabiriye oya ntabwo bagombaga kwitabira ariko hari umwana umwe ngo wagezeyo emaye noneho bamwemereye ko azigira ubuntu umwaka wose ariko nibyo mu rwego rwo kumwankuraje nibyo nibyo kuko urumva umwana wagize initiative mu gihe ababyeyi babuzaga abana babwira bati imyigaragambire muri uyu mujyi wa Goma mubiretse reka tujye mu kandi gace ahangaha bari kumbwira Rwasama ni muri commune de Karisimbi mu mujyi wa Goma ahangaha arayavugiye amasasu menshi cyane reka tujye muri Nyiragongo mu kibaya nta kibazo gihari aracyari kureba na ingwe ku mpande zombi kureba na ingwe ho birashoboka cyane ako nijoro hakwiye ikitege cyane nibiza n'ibikoresho cyaguye hagana mu masaa 2:00 cyaguye cyakindikiza n'ibifaru kiza n'ibibunda kiza n'ibiki byose ibikoresho bikomeje kurundwa nyine ariko uwo bizahitana nicyo kibazo ngo bizahitana ntakunda azihangane none se byagenda gute nazihangane muri Nyiragongo nta kibazo tujye Rucuru nta kibazo kugeza amasaha turimo dukorera ikiganiro tujye Rubero nta kibazo Masisiho ku munsi w'ejo bararwanye twarababwiye tuti mu gihe aho tutabashije gufatisha network amakuru tuzajya tugenda tumenya tuzajya tugenda tuyababwira kabisa aha ni hejuru yo ku muheto aho bita Mwumba ni Mwumba ejo abazalendo bageze batya bataka M23 muri ya musozi bigezaho M23 iravuga iti ntago twabihanganira kuko nta n'imbaraga muturusha barangije barabarasa biri serie hari uruhande rwabashije gutsinsura urundi hari ubutaka bwafashwe isa mu ntambara yamaze amasaha abiri M23 n'ubundi yabirukanyije ibarenza hasi ugana za muheto bariruka bigeraho bisubirira mu birindiro byabo uvuga M23 nta gace gashya yafashe yahise yisubirira mu birindiro byabo naho ngaho habaye imirwano ku munsi w'ejo ariko urumva nyine nta mutuzo uhari oya gusa iyo ariyo yose cyanze bikunze ari kugaragara ari kugaragara igisa no gutegura imirwano kuko Masisi yari imaze iminsi iberamo imirwano nubwo hari hatujeho gake ariko hari mu hantu hari hahirutse kubera imirwano urabona ko aba ku ruhande rwa leta ashobora kuba hari ikintu bahifuza gikomeye ashobora kuba hari mu hantu haherwaho mu gihe abahubuye ibitero bikaze oya hariya ni ukuvuga ngo abahari nta ngabo za leta zihaba haba aba FDLR n'abanyatura urabizi ko bose bibumbiye ngo mu mutwe w'abazalendo kugeza amagingo yangaya rero nta urebye hariya njye mbona nta kidasanzwe wenda leta yabihakurikira kuko aho leta yibanda cyane ni hano za Gatare za Kaniro no muri biriya bice kugira ngo begere Rubaya Rubaya yariye abantu mu mitima yabo cyane yarabariye pe yarabariye ahandi hantu leta ifite inyungu ni muri ibi bice by'Isake mu rwego rwo kugira ngo bafungure iriya mihanda igera kuri 2-3 abarwanyi ba M23 bafunze ahandi hantu bafitiye umumaro
niki gice cyano mu kibaya na no hirya za Kanyabayonga hirya za Kirumba za Kega Kasehe naho hirya iri ya bibaye byiza wenda bari abazarendo bakagera za Kibarizo bakagera za Nyamitabo bagakomeza ariko hari nari ntera ndende kuko M23 nabonye hari yifite abasirikari bari kari bakomeye bazu rugamba kurusha abasirikari ba leta byagorana cyane kugeza amagingo yanga ya rero ni kwa kundi ko kujya gushotora gusa kugira ngo bashimwe na Kinshasa ibitangazamakuru bivugiye ko bateye bageze aho bafata kandi bababeshya bamena amafaranga urumva rero hariya nta nicyo anavuze cyane ya ntahandi habaye imirwano urebye nahandi habaye imirwano ntaho ya ntahandi habaye imirwano keretse wenda niba iza kuza kuba urumva ya keretse niba iza kuza kuba mukanya karibuze simbiza ariko turaza kubagezaho mu makuru yacu ataha aha yego andi makuru mashyashya twerekeze muri gereza ya Makara mu mujyi wa Kinshasa babantu bazambutse le bira de carnage de la prison centrale de Makara fait tant de 1486 morts 1028 évadés et 3700 blessés graves. None se aho bari kuvuga ko hapfuye 1000 ngahe? 1086. None leta urumva ko yatangaje ko hapfuye abantu 129 barimo 24 ngo bishwe n'amasasu ni 105 bishwe n'umubyigano. Urumva harimo na 59 bakomeretse urumva igihumbi na 28 evade buriya su nabahunze abatorotse yego noneho 307 babaye blessé bakomeretse ariko cyane kandi bwana Shabani Ruko grave. ati hapfuye abantu 129 hakomeretse 50 blessé grave 3700 ubwo rero leta ya Kongo ifite ibintu iri guhisha hari cyakora yemeye ko ari abagore bafashwe ku ngufu niko kantu gakomeye yemeyemo leta yo yemeye ko ari akantu ko bafashwe ku ngufu abagore ariko urumva ibi bintu birahabanye cyane verisiyo ya leta irumvikanisha ko ari ikintu kidakaze nese urumva erega buriya iki kintu ni igisebe urumva bagaragaza imibare nyayo bo baremera ko barashe ngo 24 gusa abandi 105 ngo bishwe n'umubyigano reka twemere ko ibingibi biri gusirikira kuri social media ari ukubeshya reka twemere ibya leta sibyo ariko sawa abantu 129 na bo ni bake ntabwo ari bake ntabwo ari bake ikibazo gikomeye cyane iki ni ikibazo gikomeye cyane abagore bafashwe ku ngufu abantu bakomeretse abandi bishwe bamwe barashwe rwose ibi bintu bikwiye no kujya kuri leta urumva kuko ni gute umutekano muke uboneka muri gereza hakavugira amasasa angana gutyo hagakwiye kuba hari uburinzi buhagije kibazo gikomeye kabisa numva atari ikibazo kuki se umuntu atatekereza ko na leta yabyihisha inyuma kugira ngo yikize abantu bamwe na bamwe ariko hari n'amakuru ari kuvugwa yuko ngo hashakwaga umuntu bita kabundi kugira ngo muri ako kavuyo bamwiciremo yego hari amakuru avuga ngo nawe ashobora kuba yaguyemo ariko ntabwo aremezwa neza kuko ishyaka bagamo ntabwo rirabitangaza ku mugaragaro
ariko akanavugwa yuko hashobora kuba ari abajenerali bahutorotse harimo bari abariete na generali Yave nabandi nibintu hatangiye kurasa ni cope ingi ni cope ngiye mbona ku ruhande rumwe ishobora kuba ari wenda ari nka leta yabikoze ariko se leta kavuga yuko nk'uwo kabundi bashakaga kabundi yaguye mu bapfuye hari kuzima bw'umuntu umwe bujya kwica abantu 120 niba ari byo koko cyaba ari ikibazo gikomeye cyaba ari ikibazo kitoroshye gusa uko byamera kose hariya hagaragayemo intege nke n'uburangare nuko nyine bya Kongo ibya Kongo njye mbona na imiryango mpuzamahanga ntabwo ijya ibireba Kongo abakongomani nibo bemerewe gupfa nk'icishi siko nawe ubibona kabisa kimbo na abakongomani bemerewe ubuzima bwabo bisa naho nta muntu ujye ubuvugaho urumva havuyemo iby'abazarendu ibigeze makara bigeze hehe k'ibintu bujakera arabivuze bujakera yarabitangaje rega yarahabaye yabivuze pe afite ubuhamya ibi bintu yarabivuze sinzi uko bizagenda gusa nabonye nishyaka rya Kisekedi nawo ntago bishobora ntago byoroshye ntago byoroshye pe riri gucikamo ibice cyacitsamo ibice kabaye rega muri Kongo nta kintu na kimwe umuntu yavuga ko gihagaze neza ubundi ni iki gihagaze neza ni uruhe rwego tuvuga ko ruhagaze neza ibintu bimeze neza mu murongo ntarwo rwose ariko umusaza Tshisekedi aba yitemberera amahanga bona yafunze karuvati yambaye n'ikota asa neza nkaho nta kibazo nkaho umva umurebye mu maso ku isura uragira ngo avuye mu gihugu kirimo amahoro n'umudendezo mugihe rero ku munsi w'ejo Tshisekedi yaganiriye n'umukuru w'Ubushinwa Xi Jinping ku buryo Ubushinwa bwakomeza gukorana na Congo cyane cyane hashingiwe ku icuruzwa ry'amabuye y'agaciro n'imitungo kamere ubwo rero Ubushinwa bukaba bukomeza nabwo kugenda bushaka uburyo bwagira influence iruta iyo bwari bufite muri Congo ariko Tshisekedi ngo bashimiye rero kuba Ubushinwa bukomeje gufasha Congo kandi ngo bwifuriza Kongo ko yabaho mu mahoro kandi Ubushinwa bwifuza ko amahoro yagaruka mu karere k'ibiyaga bigari ari nabyo akomeza gusaba Ubushinwa ngo bubibafashemo n'abanyakongomani akimuhana akazi imvura ihise baho akimuhana akazi imvura ihise ibi bintu by'abanyekongo byo kujya bizera abantu bo hanze iteka Ubushinwa buraduhereza CH4 baraduhereza erega abashinwa n'abacuruzi n'abacuruzi kuwa CH4 uwo muhanganya muhereza indege nabo bifuza ko intambara ikomeza kujya bacuruze igihugu cyabo gitera imbere mwebwe muri kwicana urumva none se bazi ngo bizagenda ucuruze nyine mwica abandi bicane twe tucuruza abandi mwicane ntacyo bitubwiye ntabwo byoroshye kuko urebye biracyagoranye sinzi Imanda izasiga amateka imanda ya Tshisekedi araje mu gihe kiri imbere ahindura itegeko nshinga bigeze babimubaza aho aravuga ngo ibyo ntabwo bishoboka sinabikora nge nubaha demokarasi yubaha demokarasi umwaka ntugiye kurangira uzi ngo usigaje igihe kingana iki umwaka wa mbere ugiye kurangira so kugera
Ishobora mu kwa 12 cyane rwose. Yaragiye mu kwa mbere. Kaka wa mbere zosigaje ameza nga. Gusa yabwira abanyekongo yuko yabamariye. No gutegereza tukareba hari ibintu amateka azasobanura gusa kabari yatanga icyerekezo. Urebye nta kundi byagenda. Tugomba kubyakira uko biri. Muri uko kubyakira uko biri itubwe tuzakomeza tuvuge ibibazo bihari. Nta uzaduhagarika cyane cyane, nta uzaduhagarika kandi abantu bazatwihanganire. Bazatwihanganire nuko nyine nta kundi. Reka dusoze. Reka dusoze tubashimira cyane mwese mwari mudukurikiye, abatarakora subscribe tubibutsa ko mukwiye kuyikora, kandi mwese mugasangiza ibiganiro abantu benshi batandukanye. Mwari kumwe nanjye Boni Buranga, Ngendi Patrick Maisha kubanga bw'ibyuma ni Alfredi Dukuzi. Amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe.